Nongeye kubasuhuza mwebwe mwese aho muherereye hirya no hino kugira ngo mbararikira ko tuza twongera guhura kuri murongo wacu mugari wa wundi ugiye kubagerenzurira amabanga y'ubukwe agiye atandukanye ashobora kugufasha kugira ngo utegure ubukwe ku giciro gitoya kandi buba ari ubukwe bugezweho. Njyewe rero bagezeho iki kiganiro cyangwa se bafasha kugerenzura izo mpamvu ndi MC Ndangamira impuzamakombe rutabangiriye kandi ndasa n'uguharamba inzovu. Njyewe rero tuje kugira ngo tujyane muri uwo murongo mugari. Uyu munsi rero nabateguriye impamvu ubukwe butagomba kuba buhenze. Izo mpamvu rero nizo nabazaniye kugira ngo nzibagezeho ku kiganiro amabanga y'ubukwe cy'uyu munsi. Uyu munsi rero nk'uko tumaze kubibona tugiye kureba impamvu zituma ubukwe butagomba kuba buhenze. Ese ni ukubera iki tugomba gukora ubukwe budahenze? Ese ni ukubera iki? Ese birashoboka ko dushobora gukora ubukwe budahenze ariko bukagaragara neza? Ese ni izihe nyungu dushobora gukura mu gukora ubukwe budahenze haba mu gihe cy'ubukwe cyangwa na nyuma yaho? Ntimwibeshye rero ko gutaha neza k'ubukwe bisaba amafaranga menshi cyangwa igiciro gihanitse, ahubwo biterwa na gahunda yawe. Ubukwe bwiza buterwa na gahunda uburyo buba bwateguwemo. Dore rero impamvu eshatu zituma ushobora gukora ubukwe buciriritse kandi bukagaragara neza nk'ubwakoreshejwe amamiliyoni menshi. Aha ngaha mvuga ubuciriritse ni ukuvuga ko wakoreshejemo amafaranga atari ay'umurengera, ahubwo wakoresheje ajyanye n'ubushobozi bwawe ufite kandi bukakurinda kuba wazagira izindi ngaruka uhura nazo nyuma y'ubukwe cyangwa no mu gihe cy'ubukwe bitewe n'iki n'uko witwaye. Hari impamvu eshatu ngiye kubereka z'ingenzi zigomba gutuma ubukwe butagomba kuba buhenze. Impamvu ya mbere, ubukwe ni igikorwa si isiganwa. Iyo niyo mpamvu ya mbere. Ubukwe ni igikorwa ntabwo ari isiganwa. Impamvu ya kabiri, amafaranga menshi si yo akora ubukwe yonyine ngo bube bwiza. Hari n'ibindi bishobora gutuma ubukwe buba bwiza mu gihe butakoreshejwemo amafaranga y'umurengera. Impamvu ya gatatu ni iyi ngiyi, ni wowe ndetse n'ubukwe bwawe n'ubwawe. Izo nizo mpamvu eshatu tugiye kureba zigomba gutuma ubukwe buba budahenze cyangwa ngo bube buhanitse ku giciro kirekire. Njye rero ugiye kubafasha kuzisobanura ndi MC Ndangamira. Ikiganiro ni amabanga y'ubukwe. Tuzagenda turebera hamwe amabanga yabwo umunsi ku munsi. Reka dutangiye n'ingingo ya mbere rero, ubukwe ni igikorwa si isiganwa. Abantu benshi batekereza ko ubukwe ari igihe cyo kwerekana ubushobozi bwabo, ariko nyamara baba bibeshye. Ntabwo mu bukwe ari aho umuntu aba agiye kugaragariza ubushobozi bwe, yuko ashoboye ibyo atunze, yuko ashobora kwakira abantu runaka cyangwa se uko ashobora gukorera ibirori bitandukanye ahantu aha n'aha. Ahubwo ubukwe ni ibirori byo kwizihiza urukundo, si ibitaramo byo kwishongora. Icyo tucyumvikane neza. Ni ibirori byo kugaragaza urukundo rwawe n'uwo mwakundanye n'uwo mugiye gushakana. Ntabwo ari ibirori byo kwishongora kugira ngo ureke rubanda ngo nshoboye iki ngiki, ndenze uyu nguyu, ibi ngibi nabikora, cyangwa se kugira ngo bagire indi sura bagufatamo kandi nyamara ari wowe uri kwitega imitego y'imbere hazaza. Rero ubukwe bwiza ni ubwo kwishimira. Icy'ingenzi ni uko wowe n'uwo mugiye gushakana mugomba kuba mwishimiranye, mworoheranye, mu bwumvikane, mukaryoherwa n'uwo munsi, ndetse na nyuma yaho ntimubure aho murara cyangwa se ngo mugure ibibatunga, ndetse n'abazabagendera bibananire kuba mwabakira. Icy'ingenzi rero ni uko ugomba gukora ubukwe bugomba kugusigira umutekano w'ejo hazaza nyuma y'ubukwe. Icya kabiri, amafaranga menshi si yo yonyine atuma ubukwe buba bwiza. Amafaranga menshi ntabwo yatuma ubukwe buba bwiza. Ndaguha urugero, hari abantu bakoze ubukwe bwa miliyoni zirenga 10, ubukwe bugenda neza nk'uko bashakaga yenda mu maso ya rubanda, ariko nyuma yaho kugeza ubu ngubu bakaba bagifite ibibazo bitandukanye. Harimo nko kugizwa n'amahoteli bakoreyemo, abantu bagize uruhare rutandukanye muri ubwo bukwe. Twavugamo ababuyoboye, MC, ugasanga umufotogarafe ntabwo bamwishyuye. Icyo gihe cyose bakaba barimo baracyishyuzwa amafaranga y'ubukwe bakoresheje kandi barashoyemo akayabo mu mushinga w'ubukwe bwabo. Ariko nyamara ku rundi ruhande hari undi muntu wakoze ubukwe bwa miliyoni imwe gusa, imwe y'amafaranga y'u Rwanda,
ariko ashyiramo imibare myiza, yiga umushinga neza, ndetse areba iby'ingenzi, anatumira abantu b'ingenzi, ariko kugera ubu ngubu akaba atuje yishimanye n'uwo bashakanye, bareba amafoto yabo bakanezerwa y'ingenzi, ndetse bakaba batari mu madeni, ntawe urimo arabishyuza. Impamvu rero nta yindi yo kuba uwakoresheje miliyoni imwe yishimye kurenza uwa miliyoni 10, impamvu nta yindi ni uko we yateguye neza kandi atitaye ku byo rubanda ruri buze kuvuga. Abenshi iyo bagiye gukora ubukwe baba bafite pressure, cyangwa se baba babangamiwe no kuvuga ngo ese barambona gute abagenzi banjye bariya ko twiganye bakaba barakoze ubukwe bumeze gutya na gutya, abandi bariya nabo nkaba narabonye bakora ubukwe hariya, ngiye baraza kwifata gutya. Wibuke ikintu twahereyeho hejuru tuvuga yuko umushinga w'ubukwe atari isiganwa kandi atari aho kugaragariza ubushobozi bwawe, ahubwo ubushobozi bwawe bugaragarira mu buryo urugo ruzabaho nyuma y'uko ubukwe burangiye. Icya gatatu rero, wowe ni wowe, ubukwe bwawe ni ubwawe. Wowe ni wowe, ubukwe bwawe ni ubwawe. Ntugakoreshe amafaranga kugira ngo ushimishe rubanda. Ndakubwiza ukuri, icyo wakora cyose ntacyo ushobora gukora kugira ngo ushimishe rubanda. Ibyo wakora byose n'ubundi ntabwo wabura ibyo bakunenga, bavuga ngo cyari cyagenze neza. Ikindi cya kabiri, urabashimisha ako ka mwanya, ariko nyuma nuramuka wisanze muri ya madene n'ubundi bya bindi ko bazaguseka, ahubwo bazaguseka kurushaho, bajye banongeraho yuko wiyemeye ukoresha ubushobozi udafite, wabiraseho, cyangwa se bavuga yuko n'ubundi babonaga bitazaramba kandi nyamara warakoze kugira ngo bashimishe. Ibi rero kugira ngo ubyirinde bishoboka gute? Shyiraho bije ijyanye n'ubushobozi bwawe. Shyiraho bije ijyanye n'ubushobozi bwawe, uvuga uti ngomba kuzakoresha amafaranga angana gutya mu bukwe bwanjye, kandi ushyireho bije ihame, we kugenda uhindagurika. Hitamo abatumirwa bake ndetse n'ahantu haciriritse ugomba kuzakorera ubukwe. Nivuga haciriritse ntabwo ari hasuzuguritse. Mbere na mbere nujya gutumira, tumira abantu bakeya b'ingenzi, abantu b'ingenzi, kuko n'ubundi watumira ntabwo uzatumira isi yose, bavuga ngo watumira benshi ntabwo uzatumira isi yose. Rero reba abantu b'ingenzi uba aribo utumira, cyane cyane aba hafi mu muryango wawe, inshuti z'ibanze za hafi, babandi uzashobora kwakira bitakugombye kujya mu madeni. Ikindi, reba ahantu ugomba gukora ubukwe haciriritse. Nimvuga haciriritse ntabwo ari hasuzuguritse, reba hahandi hari ibiciro byoroheje biri ku bushobozi bwawe. Urebe nka sare, tuvuga ushobora gukodesha isare y'ikigo cy'ishuri, y'akagari, y'umurenge se, ariko bitandukanye no kuba wajya nko mu mahoteli kuko bisagusaba bya mirenge. Ikindi, nyuma y'ibyo ngibyo nubikurikiza uzasanga abantu bagushima yuko wakoze neza, wakoze ubukwe neza, kubera ko nyuma yaho ntawe uzaba uri kwanduranyaho ngo ubuzima bwagenze nabi. Ngana ku musozo rero, nimba wishimiye ko tubanye muri iyi video, mwereka impamvu 3 zigomba kwitabwaho, zigomba gutuma ubukwe bwawe butabuhanika cyane ku giciro kiri hejuru, bitume ukoresha amafaranga y'umurengera bibe byagushora mu madene. Nimba iyi video yikunze rero, yisangize inshuti zawe, nimba hari abo utekereza benda gukora ubukwe abanze babyumve, kandi ntiwibagirwe gukora subscribe kuri murongo mugari, kugira ngo tuzarebe amabanga y'ubukwe yose ngende nyabagezaho gataro. Kandi video iraza gukurikiraho ndaza kubereka uburyo ki wakora ubukwe bwa miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda. Ubukwe bwa miliyoni iyi imwe yonyine mu mafaranga y'u Rwanda, niyo video iraza kuba ikurikiraho. Kora subscribe rero kugira itazaho gucika, ndetse unayisangize n'inshuti zawe ko wishimiye. Rero reka nsabe Nyakugira ubugingo n'ubugingo agarika ibiganza abagabira bungera inyanja, nanjye tuzegura muri video ikurikira. Ndabakunda, ndi MC Ndangamira, ikiganiro ni amabanga y'ubukwe.